kuva Rwanda rwabaho kuva Rwanda rwabaho ubwo yagize vice president umwe vice president wayoboye igihe kingana n'imyaka 6 icyo gihe hari hariho president ndetse akabaho na vice president vice president wafatanyaga izi nshingano no kuba ministri w'ingabo uyu ni general major Paul Kagame icyo gihe aba vice president bamwe ku ruhande rumwe bumvaga yuko n'ubundi ari president benshi matamatama baravuga bati kubera iki abaye vice president kandi mu itegeko shingiro cyangwa se mu itegeko nshinga ndetse no mu masezerano ya Arusha n'ahantu biri kugaragaza yuko u Rwanda rwemerewe kugira vice president gusa abacura bwenge bari barashinze FPL inkotanyi babonaga yuko byanga byakunda igihugu cyari kimaze kuva mu mahano ya genocide yakorerwaga abatutsi mu 1994 umuntu wari wabigize mu ruhare ubwenge yari afite nta bundi buryo bwari busigaye uretse kubwifashisha mu kunganira umukuru w'igihugu wari uriho kiriya gihe icyo gihe havuzwe byinshi cyane ariko nta bundi buryo nabuke bwari busigaye isi yose yararebaga ikabona yuko umuntu wahagaritse genocide minwari byarayinaniye ibihugu bituranye byarananiwe ndetse n'inshuti z'u Rwanda ubwazo zarananiwe icyo gihe rero umugabo wari ubikoze birasa nk'abyanditse mu itegeko nshinga ndetse n'amasezerano y'Arusha byari bigiye ku ruhande hagakurikiraho ibijyanye no gushishoza ndetse no kureba kure ibyagirira akamaro igihugu cy'u Rwanda mu mbwirwaruhame y'uwari Pasteur Bizimungu icyo gihe ari perezida wa Repubulika y'u Rwanda bumvaga avuga benshi bakomeje kugenda babigarukaho bavuga yuko n'ubundi ngo yavugaga nk'umuntu bisa nk'aho adafite ububasha cyangwa se adafite ubudahangarwa ariko abandi bati nta wigeze mubangamira kundi kubera yuko aza ku muntu tarahawe buriya budahangarwa cyangwa se ubwo basha yari gukurwaho mu maguru mashya cyangwa se agakurwaho hakiri kare dore yuko abari bahagaritse genocide yakorewe abatutsi ububasha bari bafite cyangwa se izimbaraga bari bazifite ngo guhagarika genocide yakorerwaga abatutsi nicyo gikorwa cyari gikomeye kuruta kuba bakuraho perezida wari uriho Bizimungu icyo gihe amagambo yaravuzwe ariko biranga imyaka 6 irihirika igihugu cy'u Rwanda gifite vice president wafatanyaga zino nshingano no kuba ministri w'ingabo general major Paul Kagame muraho twitwa Kigali Ryan Nyoze reka dusubiza amaso inyuma gato tugende tukiri mu 1994 mu bihe by'amagi u Rwanda rwari rurimo icuraburinda ryose rikaza guhagarikwa n'umugabo umwe rukumbi abakoranye nawe bemeza yuko rwose kuba yari ari ku ruhembe kuba yari afite gutekereza kure cyane ibitekerezo bye babyifashishije uru rugamba bakarutangira bakarurwana bakarutsinda u Rwanda rukongera rukabona urumuri uyu mugabo aza kuba vice president w'u Rwanda imyaka 6 irihirika irangiye baza kubona yuko ibintu bitari gukunda ibya vice president ku butaka bw'u Rwanda birarangira ariko se uri ku mukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame atari president ubundi si ubitekereje ubikorura gute nizihe mpamvu nyamukuru zatumye u Rwanda rugira vice president ariko kandi bikaza kurangira uyu mwanya ukuweho mu myanya iri mu buyobozi w'u Rwanda mu bihe bitandukanye ikaze reka twinjire mu turi bakantu ku kandi uko byatangiye uko byagezeho vice president akaba kandi mu itegeko nshinga ndetse no mu masezerano y'Arusha n'ahantu na NATO byanditse reka twanzike duhera ahangaha mu myaka u Rwanda rumaze rubayeho nka repubulika imyaka 6 gusa niyo rwamaze rufite umwanya wa vice president nyuma ukurwaho ubwo hategurwaga itegeko nshinga igihugu kigenderaho kugeza na magingo ya akaba aryo igihugu cy'u Rwanda kiri gukurikiza imyaka u Rwanda rwagizemo vice president ni ukuva ahagana mu 1994 ubwo genocide yakorewe abatutsi yihagarikwaga kugeza muri Werurwe umwaka w'2000 ubwo majoro generali Paul Kagame wari kuri uwo mwanya yasimburaga Pasteur Bizimungu ku mwanya wa president umwanya wa vice president majoro generali Paul Kagame president w'u Rwanda kuri ubu ngubu yawufatanyaga n'ubwo kuba ministri w'ingabo uyu ni umugabo byagaragaraga yuko nta wundi muntu wahagarara muri uyu mwanya bitewe n'ibikorwa yari yakoreye ku butaka bw'u Rwanda inararibonye Tito Rutaremara wagize uruhare mu ishingwa rya FPL inkotanyi aganira n'itangazamakuru ko genocide yakorewe abatutsi imaze guhagarikwa baganiriye bagasanga ubunararibonye bwa majoro generali Paul Kagame yagaragaje bukwiriye no gukomeza akungiriza perezida wari uriho kiriya gihe ubwo ni Bizimungu ati umwanya wagiriyeho ibintu bigera kuri bibiri kandi by'ingenzi icya mbere cy'ingenzi hari umuntu wari wakoze intambara abahora igihugu yubaka igisirikare cyacu iki muri kubona ubu ngubu yubaka RPF abikora neza cyane aremerwa ku isi yose mu mboni ya rubanda hirya no hino atari no kuvuga ngo ni ku butaka bw'u Rwanda yarafite ibitekerezo bizima kandi byinshi cyane kumvaga rero yuko uwo mwanya ugiyeho bwa buhanga bwe perezida ugiyeho yagiye abwifashije cyangwa se cyabigiye cyizo cyo kugira ngo yunganire perezida wari uriho guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda
rero yagiyeho nyuma ya genocide yagenderaga ku itegeko shingiro ryari rihurije hamwe itegeko nshinga ry'u Rwanda ryo mu 1991 amasezerano ya Arusha ndetse n'itangazo rya FPR inkotanyi nyuma yo guhagarika genocide yakorewe abatutsi mu itegeko nshinga rero n'amasezerano ya Arusha ntabwo hari harimo umwanya wa vice perezida nkuko nabikubwiye haruguru icyakora utarimara avuga yuko basanze ari ngombwa nyuma yo gusesengura ibibazo igihugu cyari gifite icyo gihe babona yuko byanga byakunda vice perezida agomba kujyaho umusaza Tito Rutaremara ati icyakabiri cyari igihe twubaka ubumwe bw'abanyarwanda uzanye abantu batabanaga badafite ibitekerezo bimwe ndetse bamwe bari bafite ibitekerezo birwanya ibyo ufite cyangwa se umva yuko ibyo usanye rwose nta kintu gito bishobora kumara yavuze yuko uko gushyira hamwe kwari kugamije kumvisha abanyarwanda yuko ari umuntu umwe ndetse no kubabera urugero nk'uko gukorana bishoboka mu nzego zose kandi igihugu kigetera imbere rwose ku buryo bwagutse Pasteur Bizimungu wabaye perezida nyuma ya genocide yari amaze imyaka ari umwe mu bayobozi ba FPR inkotanyi icyakora mbere yo guhunga yari yarabaye umuyobozi mu Rwanda aho yayoboye ikigo cyari gishinzwe amashanyarazi izina Electrogazi nibo yarabaye ku butaka bw'u Rwanda mu bihe bitandukanye uraryibuka rwose ryanavuyeho myaka ya itamutse Rutaremara yabajijwe niba agushyiraho umwanya wa vice perezida bitari gucungira perezida hafi nkuko rwose ari n'abantu bagiye babibona muri ubu buryo ndetse no kumuca imbaraga asubiza yuko ibyo ari ukwibeshya cyane rwose nta hantu bihuriye naka na gato cyakora nubwo itangazamakuru ryamubazaga kuri ibi ngibi n'ubundi bamwe baheza ngo ni hirya no hino ndetse nababonaga yuko ibintu bitari kugenda gutya ku butaka bw'u Rwanda bavugaga yuko ngo ari kugira ngo perezida Bizimungu bamube hafi ndetse bamuca imbaraga ndetse ntabari we uri ku butegetsi nkuko byitwaga yitwa perezida ngo ariko ndafite ubudahangarwa kuba hari ikintu yafata cyangwa se hari ikintu yashyiraho nk'imyanzuro y'umukuru w'igihugu bati n'ubundi igihugu cyayoborwaga n'igisirikare kiragiye ibi ni byagiye bivugwa n'abahisa nguni ndi ndetse n'abandi bantu batari bishimiye yuko u Rwanda rwongera gusubira ku murongo Tito Rutaremara ati kumucungira ikise perezida Bizimungu yari umwe mu bakomiseri ba FPR twatangiranye urugamba ibiganiro bya Arusha niwe wabiyoboraga gusi yari kuza kumucunga kubera iki kandi ari uwa FPR bati nta mpamvu nini mwari yari yo kumva yuko perezida Pasteur Bizimungu yari ari gucungwa yakomeje kandi avuga yuko impamvu uwo mwanya utongeye kubaho nyuma y'umwaka w'ibihumbi bibiri ari uko utari ugikinwe naka na gato dore yuko ibintu byinshi byari bimaze kujya ku murongo ku buryo bugaragara murabyibuka za bibiri ibintu byari bitangiye kugenda bisubira ku murongo yewe n'intambara yari imaze kuyogoza u Rwanda y'abacengezi intambara yagoranye cyane rwose ndetse igahitana benshi abasirikari ba RPA nayo bari bamaze kuyigika cyangwa se kwishyira ku ruhande Tito Rutaremara ati nabwo uyu mwanya urikiri ngombwa na kana gato icya mbere inzibacyuho yavuyeho ibintu bigenda bijya ku murongo inzego zijyaho ibintu byose birakora uwo mwanya rero ntabwo warukiri ngombwa rwose ku butaka bw'u Rwanda itegeko ry'u Rwanda ryatowe muri 2003 ndetse rikaza kuvugururwa na mwanya wa vice perezida wigeze ugaragaramo na kana gato batiri ibyo byose biragaragaza yuko nta mpamvu n'iyi nimwe yari gutuma vice perezida yongera gusubiraho nubwo Tito Rutaremara abisobanura gutya nakubwiye yuko bamwe mu baheza ngundi cyangwa se abantu bavugaga yuko ngo FPR inkotanyi yakomeje kwikubira ubutegetsi bagiye batangaza yuko ngo habayeho kubaka akazu kwikubira ndetse no kugira bamwe baheza mu bijyanye n'ubuyobozi ariko wakora ubusesenguzi ngo urebe uko byaba byaragenze ukabuburamo ibi ndabivugira yuko tugiye mu gisirikare cy'u Rwanda hari abasirikare ba XFAR bahise binjiramo abasirikare bari baratsinzwe urugamba rwo kwa Habyarimana icyo gihe abemeye kureba ikerekezo cy'igihugu bahise bareka imyumvire mibi n'imitekerereze yari iri mu gisirikare cya Habyarimana bahita binjira mu gisirikare cya RPA igisirikare cyaje guhinduka RDF cyangwa se Rwanda Defense Force bafatikanya gukomeza kubaka igihugu ndetse no kubaka igisirikare cy'ingege aka kanya kitafa gusunikwa n'umuntu uwo ari wese hari umubare munini cyane w'abantu bakomeje kuvuga yuko ngo abantu bayoboye ubutegetsi ari abatutsi cyangwa se abo mu bwoko bw'abatutsi ariko bikaba ibintu byagaragaye yuko byakomeza kuvugwa n'abantu batajya bicara ngo basome ibitabo bakurikira amakuru y'ibyabiri gukorerwa ku butaka bw'u Rwanda ubumwe bw'abanyarwanda byaje kugaragara yuko buri muntu wese atigeze ahezwa naka na gato ufite ibitekerezo bizima yahitaga yinjizwa mu butegetsi ubwenge yari afite akabukoresha ndetse n'uwemeraga kuyoboka ubumwe bw'abanyarwanda gahunda rwose ikaba iyo ngiyo agakoma indirimbo iriho yukumva yuko umunyarwanda ari umwe iby'ubwoko ubu byari bigiye ku ruhande u Rwanda kuva icyo gihe rurubaka gukomeza kugenda kugeza n'amagingo ya ngaya haracyari benshi bakomeza kugenda batera mu bihe hejuru y'inzu bavuga yuko n'ubundi ngo akazu kakiriho ibintu bitameze neza icyo gihe abantu benshi banakomeje kwibaza impamvu Pasteur Bizimungu ngo yaje kwigura cyangwa se ngo kaza kunanirwa gukomeza gukorana na RPF inkotanyi bamwe bashaka kuvuga yuko ngo yaba yarananijwe cyangwa se ngo gashyirwaho ibintu bitari kumworohera naka na gato
gukomeza kuba perezida ariko uwakurikira neza ugasanga yuko ari umugabo n'ubundi washatse gufatikanya amatwara ya kera ya mbere ya genocide ndetse no kunanirwa kugendera cyane ku bijyanye n'amatwara yarajeho y'ubumwe bw'abanyarwanda cyangwa se kuyobora igihugu hataje imibyamoko irunda bwoko irunda karire n'ibindi bintu byari byose byashoboraga gusubiza igihugu inyuma ngira ngo wenda nawe wigeze kwicarana n'abantu wumvaga bibaza impamvu igihugu cy'u Rwanda kigeze kugira vice perezida kandi bitari mu itegeko shingiro cyangwa se mu itegeko nshinga ndetse n'amasezerano y'Arusha ariko vice perezida za kubaho ndetse ikirengo kingana n'imyaka 6 yose irihirika wabyumvise birasobanurwa n'abacura bwenge ndetse n'abamwe mu babonaga ibyaberaga ku butaka bw'u Rwanda muri kiragiye ndetse banafite impamvu nyamukuru yatumaga byanga byakunda vice perezida agomba kuba ku butaka bw'u Rwanda Paul Kagame n'umwe mu bagabo bagiye bagaragara yuko hari ibintu byinshi byahita bihinduka mu kanya gato kandi bikagenda neza kuruta uko ibintu byari bimeze kandi bigakorwa rwose hagize ibintu runaka byirengagizwa ariko mu by'ukuri buriya ngo itegeko rishobora kuba ryakandamiza umubare munini cyangwa se hari icyo byahemukira ikihugu kurihindura ntabwo kibari igihombo cyangwa se ntabwo kibari igikuba cyacitse nako byagenze ku butaka bw'u Rwanda Paul Kagame bari barabonyemo ubunararibonye kuva na kera na kari yatangira kuyobora urugamba gukomeza kugenda abaye vice perezida mu nzu bacyuho kuva mu nzu bacyuho agatoro cyangwa se akagirira ukizere nk'umuntu ugomba kuba umukuru w'igihugu cy'u Rwanda uyu mugabo abari babimubonyemo hari habayeho kureba kure cyane rwose ku buryo kugenda kugirana amagingo ya benshi bavuga yuko nta wicuza ahubwo bakabigira uko bavuga bati twagize amahirwe aruta yandi kumenya guhitamo neza yuko uyu mugabo ari ugomba kuyobora igihugu cy'u Rwanda aka kanya murabona uko bimeze gushime cyane kukomeza kubana natwe makuru yacu yose ndetse n'ibiganiro handi makuru nakagaruka Imana ikomeze kubarinda no kubishimira turabakunda.